niyo yari iparitse munsi yari inzira yanjye kandi inzira yanjye nyuramo nk'umuntu uzwi abamakuru bajagata hose babazenguruka hose urumva nkuvuga ngo rero umunyamakuru ntabwo muri kose bavuze ngo ndabatutse ngo barajagata no bari benshi bari benshi bari mu kazi nkuvuga ngo aho nyuze bagomba gushaka izo foto ihuza na Yongo yese ndajya kwifotoreza kuri Yongo akushoboka ntabwo nta mwanya nawo mfite ntabwo n'umustari afite televiziyo yarega iyo muciye iruhande ndamubona nk'umuntu usanzwe nzi ntabwo niyengageza nakuranye umuco nkunda abantu yego ubwo anyata akakazana umujinya nagenda ndamusuhuza yego mushubuje mu ariko karampobera haza teka muhobere numva wenda ko hari imbaraga wenda nafite umubiri nze ko wenda hari ibintu bidasanzwe muri mu wenda impamvu yampobere ni wiyise ariko yaranishimye biya byo kumunwa rero yavuze nibindi byo biya byo kuzamuntu cyangwa yize karate biya nta muntu kibivuga nabwiye ati zaronga zagukomara bati yaranzi se ngewe ati mbere naridundaga iriya nidunda se gute twakwidunze tukabibona n'ubu nayo yagomba guhaguruka katwereka aho birabyo kuzamura udutoki batwita ngo iki zino ntoki bazita ngo iki ubundi uzamuye ngo ni za njonogo ibyo ntabwo bari bivugwa n'abantu izi njonogo se bisobanuye iki karate igira fenomene karate umuntu wize karate ntabwo yiyemera umuntu wize karate ntabwo abivuga mu bantu ngo ajye kubyemerana karate ifite aho iva igira ibyiciro hari za shotokani hari za wadoriyo urumva twe dukina karate twize za wadoriye wari wumva mbivuga njyewe niba ngo nize karate ngo nanize kurwana nkuko biri muri iki kandi ntabwo ngomba kubibwira buri wese ngo ugenze kurwana twarwana aho izi ntoki ze yateraga gutya ntafite uko bazita izi ntoki bazita nihoni iyo zitera umuntu zibagomba kuba zarakoze zikomeye ugomba kuba uzitwara mu micanga zigakomera ku buryo uzijombye umuntu zitihina ariko buriya butoki wabuzana nka bukonyagura wakumva imitsi turagurika urumva cyane ibintu bya karate kuko ntabwo ugiye nsubira no gukubita umuntu ukabona ushobora kunsagarira kera ntari najya muri ibi ngibi byo kuvura abantu byo kuza muri sosho ntabwo najyaga ndwara n'umuntu waraza gukuje kose ndagukora akantu gato bita umutego ukaryama ntagusiga wiryamye nk'ikomereza ariko sara ngo udakina nabonye ukuntu yigira gutya mbona akaburiya buriya bwo gutoki udakina nabonye ukuntu Yongo yigira mbona nawe ntabwo yoroshye biriya nakubwiye ngo uzana purufu ukatwereka wabyigiye ibyo nari ndimo nakora iki none nize karate nzi kurwana ndarwana n'uwo ndusha imbaraga kubera iki karatankora nta Robert ntabwo ushobora kuntera igipfunsi ngo kimfate Robert ntabwo ushobora kuntera umugeri ngo mfate ntawuzi utera ikigeri kandi umugeri wawe wowe wowe urawutera hano kugura ugenda wagutera mu gahanga urumva se umutera mu gahanga ukagufata wabaho ntibishoboka niyo mpamvu ntawugutera ahubwo ndagufata nkagushyira hasi cyangwa nagukanda izuru nk'uko nakubwiye ugahumekera inyuma mukabona ukajya wumva ngo pyo urumva uzabikore Yongo ibyo bintu rero ntabwo nabikora nta nubwo nabikora umuntu wabyaye ntabwo nabikora umubyeyi nabikora nk'ikirara cya kindi cya nyatatsi nacyo cyabyize nizere ko gahunda zimeze neza nizere kandi ko muri amahoro nta kibazo na kimwe gihari natwe turakomeye turashima nyagasani wowe utameze neza yangane n'isi ni ubuzima hari igihe nyine kubera ubuzima tubamo tugeka kubaho tubabaye rimwe na rimwe tunishimye komerera mu bihe urimo kugira ngo ubuzima bugende neza kuri sikirini zacu tugiye kuganira na muganga ntabwo ari ubwa mbere ese n'ubwa nyuma reka tumwakire tumuhe ikaze kuri baraka tubahe ikaze murakoze turashima imana turabanza tugashima imana turabanza tugashima n'imirimo yacu dukora imirimo yanyu mukora iyo mushimye imana ntibiba birimo byose wagezemo ibitangaza imana bakoresha n'imirimo byose biba birimo byose biba bivanze wowe nawe ukoreshwa n'imana watangiye none se nkoreshwa n'imana gutuje nkoresha imana niyo itwaye moteri yanjye imana yarandimye nshyira ku isi kugira ngo nkure ntabwo ari irimo kunkoresha rero ntabwo ndi umukozi wayo ndi umukozi w'abantu bayo urumva ntuzongere kumbaza ngo uri umukozi wayo ukaza wibombaritse wigize gutya ntabwo mba nibombaritse naza nibombaritse se nkajya ari mu rusengero ntabwo uri mu rusengero turi naza nibombaritse nkajya burushete maze kurya
Uriye burushete? Eh. Uziriye hano? Yego. Kumucyo? Yego, kumucyo garden. Wishyu? Oya. Nago nazi wa ngo nishyu. Nungwa mwango nishyu nasiga no kabya nkigendera. Tajya mu rusengero se kuzirya. Mu rusengero ari. Barateka. Eh? Rusengero barateka. Ya nago bateka. Yesa. Ani kumucyo naga ari mu rusengero. Dushuje rero abantu bakurikiye Baraka TV ya Robert gatubyihorere na inkuru ndende. Yego. Tugiye kuganira minota mike mfite. Hanyuma njye mu yindi mirimo. Ariko mbere yo kuganira niki kintu ujya wishimira kurusha ibindi bintu byose? Nishimira ubuzima mbayeho. Kandi nkaba ndishijeho n'abandi benshi bishimira muri gihe kubera uko babaye kubera ko ndiho. Icyo kintu kinezeza. Kubera ko ndiho nkigirira akamaro nkagirira n'abandi bantu benshi. Nta kintu kiza nko kubona wowe ubwawe ufitiye akamaro wanze ukagirira n'abandi. Urumva? Kanaka kaba ariho kubera ko agukesha ubuzima binyuze mu Mana. Ubuzima bwe bwari bugiye kubura urabugarura. Umukiza imyuka mibi, umukiza nyabingi, umukiza amahembe, umukiza ibyo byose bikamuvaho akagira ubuzima bwiza. Icyo ni icyiciro cya mbere kijyanye n'ubuvuzi. Abandi bari hasi, bari bameze nabi, bari bishwe n'ubukene, bari bagiye kwitwa n'inyatsi n'ibiki batabizi. Aka kanya bakaba bashima bavuga bati Sarongo kuko watuzibuye amaso. Twabonye koko kuko hari ibintu bya gakondo bikora. Ntabwo twari tuzi ko bino bintu bishoboka. Bajyaga bavuga ku nyatsi tutazi ibyo ari byo. Nabazibuye amaso. Abo ngabo nabo bakoze iki? Barashumutse bamenya ko ibintu bihari, bamenya ko ubuvuzi ari ubuvuzi. Abo ni aba kabiri. Aba gatatu ni abantu tubana nabo badafite izo nyatsi, batarwaye, ariko bakesha ubuzima kubw'inama twabahaye. Yego. Abo twafashije mu buryo bw'umubiri fizike. Abo twasuye barwaye, abo twatunguye kuri ubu buzima. Abo bose rero ni abantu babayeho kubera Sarongo. Hari niyo mpamvu rero nishimye. Yego. Nishimira ko mpari aho bariya banyica buri gihe bakavuga ngo ndapfuye ngo nimfe, ntabwo bazi ibyo babavuga. Hari abo numvise banzika, hari abo numvise bavuga ngo navuze nabi, abakozi b'Imana. Ariko wavuze nabi ejo bundi nawe ku rupfu rwa Theo waravuze ngo wari gukubita umurambo we nawe. Ntabwo wumvise, niko navuze, subira mu kiganiro neza. Mwumva ikiganiro igice nawe mushyiraho mega za 200. Ntukurikire ikiganiro gitangira ngo kirangize. Ubu ni iki kiganiro cyawe, hari umuntu uza kucyumva yumvemo bimwe navuze ahita ajya muri comment ajya kuvuga ibyo ataza cyangwa ajye kubwira mugenzi we ngo Sarongo yavuze gutya. Yego. Ubuse umurambo wajya gukubita umurambo ngo wuzure? Simbizi. Sinzi icyo wowe wari ugamije. Ibyo ngibyo ntiwongere no kubimbaza byihore, narabisobanuye kuri Big Town. Uzasubireyo usubiye mu kiganiro cya kabiri, abantu barahumutse barumva. Umva ibyo nashaka kuvuga. Icyo ari ikinyamakuru mugenzi cya mugenzi we nawe wananagikozeho, uzasubireyo wumve neza rero. Ubuse ntabwo nshaka kubisubiramo no kuri Baraka TV. Yego. Nawe ngiye guta umwanya. Kandi nafashe umwanya cyo kibiganiraho. Wasesenguza ariko ikintu navuzemo ni kimwe. Naravuze ngo umuntu iyo apfuye amara biri abantu bamukundaga. Urumva? Akaba ameze nk'urupfu mu mpanuka, nk'ugize urupfu mu mpanuka. Kubera impamvu runaka. Zabiteye akagenda amarabira. Bitewe n'ibintu byinshi ndasobanura. Nta kintu uba wumva wagenda ukanamukubita. Kumukubita atari ukuvuga ngo uramukubita inkoni zo kumubabaza umubiri. Kuko umubiri wapfuye ntabwo ubuki uwo mubiri wumva. Urumva? Ni agahinda k'umuntu. Uragiye ugiye ute? Ugiye ute? Nyogokuru wanjye yapfuye. Abana n'abuzukuru bose bamugiye hejuru bakubita. Urumva? Barakubita ishyi bati ugiye gute, bakamuterura umutwe bakajya bawugira gutya yapfuye. Ubwo urumva ikintu? Ni agahinda. Babajwe nuko agiye. Babajwe nuko ntagiye. Ugiye gute, bagaterura umutwe bakawureba amaso bakayatunura. Ntabwo urapfuye, ugiye gute, bakagira gutya. Urumva ko gihumeka. Bivuga ngo rero kubita umurambo navugaga, ntabwo ari ukubita gutya inkoni zingizi. Izi ntacyo zakubita umurambo, mvuze ngo wawukubita gutya. Urumva? Teuje niba agira nk'abantu bamushobora kumugeraho bakamwegera n'umurambo we bakanawukoraho. Hari abari kuvuga bati nibura ndanamubonye namukozeho. Bari kumucundagura nta nubwo no kumubona kubera urwo hinda. Yego. Ndere yagiye kuriya babaza abantu benshi. Ariko ku rundi ruhande yarangije imirimo ye. Yego, nibo ba contre succès babyajemo ikindi kintu nabonye ari. Yego, nabonye ari bayongwe n'uwitwa Ezekiel ngo kiranuka, nibo babibyajemo ikindi nyine kubera na ba contre succès.
mu kazi kahe kazi bashaka kwangiza izina ry'umuntu ngo sarongagwe ibintu bitazakunda ntago bishoboka sarongo se wamwangisha abantu gute ntago bishoboka sarongo ni izina rigari yewe shobora kutavuga cyangwa ndakarire yongo ariko akagira undi murakarire wumvise yatanze ikiganiro kitari cyo ntago giye nange ndu wanje ngo nigenge ntago nkiri uwanje giye wungu bugiye nyine ufite timu nini ngari ku isi yose ikunda sarongo itamuva mu maraso mbarimo nabo bandimo ntago rero abo bantu babatandukanye nababyeyi nabana nange ndu umwana wabo abandi ndu umubyeyi wabo ntago rero ibyo bintu wabitandukanye kereka nyine abandi baza bingurukira atazi ibyo ari byo akabyumva gutyo yongo yavuze ngo sarongo n'umuntu bakagenda ubu ngubu nibanyura ibyo bigiye abandi bagimeze gutya n'ubundi badashinze ibirenge batamenye icyo bashaka niyo mpamvu rero nkubwiye ngo jyewe ushobora kutarakara ko umuntu yavuze amagambo mabi kuri jyewe ahubwo akarakaza abandi abo bandi kandi nabo bashobora no kukumerera nabi yego ariko ni nabo bashobora kukwataka nabi mu magambo numvise rwose uvuga ko utazongera kwihanganira abantu bakumenyera ubikurikije kuri uriya Ezekiyeli wavuga ko agiye guhangana nawe yewe narababwiye narababwiye iminsi yarashize enough igihe cyaragiye cyararangiye bya bintu byo muri social media byo kuwataka umuntu atakwatatse bigomba guhagarara bigomba guhagarara bigomba kugira iherezo kandi mu gihe gito ariko kuri salo ngo kubisabira abandi bose kubisabira abandi bose n'abandi bose n'abandi bose kwata ku muntu aho kugira ngo yena rabwiye ngo ni gute mwageze mubona umuntu afata umwanya ngo afate ibira dusomere nta kintu bitumariye nta nicyo bimariye sosiyete kandi birimo n'ibyaha gufata umuntu nka sarongo ufite impfubyi arera ufite impfubyi nyinshi ndera ufite abantu benshi n'ishuri rya za mituweli ufite ikintu umariye igihugu niba rero ndi uw'igihugu ntabwo ufite uburenganzira bwo kuza kunsiga imbyiro ntabwo ubyemerewe niba utabyemerewe sitopu hagararira aho ngaho nubikomeza nawe ubwenge ntibigomba kugira iherezo kubera ko iherezo rya mbere bamaze kuribona babonye ko ntanyeganyega kandi ndi umwe bari benshi none se n'abavugizi ba adeperi ujya kujya kuvugira itorero rya adeperi si umudamu watewe ko atampamagaye ngo mwese wavuze nabi yumvise nanjye ko mfite akababaro kandi ntabwo nagiye kurima ngiye gushinyagura nagiye nk'umuntu utabaye ntabwo rero mu bantu ibihumbi n'ibihumbi wari wowe ushobora kuvuga ngo umunyabwenge uje kuza kuvugira abantu bose nta n'uwaguhaye akazi ngo uzajye kuba umuvugizi niwe umuvugizi wa adeperi niwe umuvugizi w'amatorero mu rwanda ntese ubu uvuze iki niba utari umuvugizi uri inshyanutse kuki usa ushyanuka mpamvu yongeye avuga ngo barashyanutse baje gushinyagura avuga ko ngo wagiye kwirimba ngo bateguye abantu baza kumufata ifoto ngo we nawe gusa yewe nimanuka nitahiye aho viyo biti yanjye yari ihagaze imodoka yanjye iyo yari iparitse munsi yari inzira yanjye kandi inzira yanjye nyuramo nk'umuntu uzwi abanyamakuru bajagata aho hose babazenguruka aho hose urumva ni ukuvuga ngo rero umunyamakuru ntabwo muri kose bavuga ngo ndabatutse ngo barajagata bari benshi bari mu kazi ni ukuvuga ngo aho nyuze bagomba gushaka izo foto bihuza na yongo ngeze najya kwifotoreza kuri yongo ntabwo bishoboka ntabwo nta mwanya uba ntabwo mfite n'umusore afite televiziyo arega iyo muciye iruhande ndamubona nk'umuntu usanzwe nzi ntabwo nirengagiza nakuranye umuco nkunda abantu nubwo anyataka akazana umujinya aragenda ndamusuhuza musuhuje muhari kuko karampobera ntabwo atereka muhobere numva wenda ko hari imbaraga wenda nafite umubiri nze ko wenda hari ibintu bidasanzwe muri mu wenda impamvu yampobere niwe yise ariko yaranishima biriya byo ku munwa rero yavuze n'ibindi bye biriya byo kuzamura intoki ngo yize karate biriya nta muntu ukibivuga namubwiye ati sarongo azagukomara bati aranzi se ngewe ati mbere naridundaga biriya kwidunda se gute twakwidunze tukabibona n'ubu nawe yagomba guhaguruka twereka aho biriya byo kuzamura udutoki batwita ngo iki zino ntoki bazita ngo iki ubundi uzamuye ngo ni za njonogo ibyo ntabwo bari bivugwa n'abana izi njonogo zo bisobanuye iki karate igira fenomeni karate umuntu wize karate ntabwo yiyemera umuntu wize karate ntabwo abivuga mu bantu ngo ajye kubyiyemerana karate ifite aho iva igira ibyiciro hari za shotokani hari za wadoriyo
urumva twe dukina karate twize za wadoriye bari umva mbivuga gye ngo nize karate ngo nanze kurwana nkuko biri muri iki kandi ntabwo ngomba kubyubwira buri wese ngo ngiye nze kurwana twarwana ahize intoki zo yateraga gutya ntasite uko bazita izi ntoki bazita nihone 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 iyo zitera umuntu zibagomba kuba zarakoze zikomeye ugomba kuba uzitwara mu micanga zigakomera ku buryo uzizombye umuntu zitihina ariko buriya butoki wabuzana nka bukonyagura wakumva imitsi turagurika urumva twebwe twiga karate nibyishijwe n'umudage saa inzoga kiriho yaratwigishaga ari umwarimu wacu atari wari ufite dani mu Rwanda eshanu urumva sensei wanjye Samuel ubu ngubu nawe amaze kugira dani enye agiye kugera ku za saa inzoga urumva njyewe narangije karate kubera imirimo ufite umukara bayita black belt ariko uzi black belt rero yarayizi na zone ntayazi nta niyo yigeze ari ntabyo bazi ni ukugutera ubwoba gutera ubwoba niyo mpamvu buyobo tukiri buzamuye kuri kamera mvuga nka buriya wunshyize nk'imbere akijya nk'ibyago nkabufata ndagenda gute ni konyokonyo nkakumva ibintu bituragurika ya utabikinisha ukazamukinisha karate igira fenomen igira amazina igira n'amahame kubera ko ngiye ushobora no kuguhinda ya bukuru mvuga nti kubita ndeba gukubita ntawe wakubita kuko ugiye kunkubita ufite ukuntu nkugadinga ufite amagadi ya karate ku buryo ushobora kugira gutya amaboko yanjye ukabura aho ukubita wamanura hasi nkamanura hano wazamura nkazamura ku buryo ushobora kubita he urumva ni ukuvuga ngo rero uzanye n'umuhoro urumva iyi ngiyi bayita Jordan Ageuke iyi karate ni ukuvuga ngo kuno kuboko ugushyize hano ukazana umuhoro ukajya gutema nkakuzamo gutya nzamuye gutya wa muhuru uraza ugakubita hano ukabujugunya mu mugongo ntabwo byakunda amano yanjye yarihinye kubera karate urareba kuramo inkweto ubikore urebe ko hariya wahina kuri iyo kuguru uzamubwira uti hina amano turebe ku buryo ushobora gukubitisha hano munsi ni ukuvuga ngo iyi ngiyi bayita amayigeri uzamuye gutya umugeri urumva yego ushobora gukubita umuntu ahantu hose umugeri ushaka urumva karate rero njye nzabereka umunsi iyi ngiyi bayita amayigeri amayigeri ni uhina ayo mano akihina urumva urareba ukuntu yahina se sarambuka ushobora kuyagira ukajyana ibirema ntarambuka wowe niho ugiye gutera umugeri urawurekura ukadepoza ariko yaba bakashaka ayagutera ubwoba nyine ukazamuha ndetse nyine tuguma kuvuga tunabikora iyi ngiyi bayita kano gatsinsi none uvanga uyu gahinyuka kahereza gutyo yokogeri yego yokogeri no kuvanga urihina ukadepoza do urumva no kuvuma magurutse ushaka kwiyereka ndakwereka n'amafoto niba yakeneye tujye dukoresha dufite wino urumva ndakwereka n'amafoto nkwereka n'abarimu banyigishije ibyo taro byari rero babavuga nabyo babazi njyewe mvuga ibintu iyo mvuze ngo njyewe nize iki narakize mba mfite n'ibimenyetso byacyo nkwereka n'amafoto nubwo ngo naciye mu igaraje njya kwikora imodoka ndabizi naciye mu bwubatsi mfite amafoto mfite n'ibyo nkora nkabikora fizikali ukabibona ariko kuvugisha umunwa tujye turi kureka icyo bita wino wino ni ugukora ikintu gukora ikintu unakize unakize urumva yego abantu baba baramugishinwa barimo kubara babara mu gishinwa cyangwa mu kiyapani impamvu yabivuze narabwiye ni sarongo ugomeze ushyira mu kanwa kawe ni muri azakurya inkonje njyewe inkonje se ndayikukubita nagukora akantu ushobora gufata izuru gusa ugahumekera mu kabuno ugufata hano ukumva hari inyuma urimo guhumekera yo gusa ndasanga yarazicanze udatuma zindukira muri karate naho ndasanga hari icyanzu hanyuma dogita dukunda kubiganiraho ingingo zino minsi nari nyuma yo kujya karate niba urimo kubara muri karate babara mu kiyapani ichi ni san chi go rak sachi sichi achi ku eju ni cumi ubara mu kiyapani ntabwo ari ibintu ujya kuvuga rero ngo urashakisha uzamubwira uti mbarira kugeza kuri gatatu mu rurimi rwa karate kuko muri karate nta muntu wiga tubekera ngo hatagira ngo wagize ubwoba muri karate niwe ntabwo nagize ubwoba ndashaka kumwigisha yego kandi nkwigisha mu cyo wavuze umuhaye isomo yumvise ko njyewe ntabwo njya nzana ibyo ngo ntere ubwoba ngo wize we yaravuze ati asanga ndamwemeje ubwo nzamuye dutoki gutya nkatugira gutya ngo njya nkigira gutya nigorora ndamwemeje ariko ibyo kurwanisha umubiri ibi ngibi tuba tuyimbi tubakora mu ntabwo twanarwana uriya yaba ari umwana kuri iki hasi cyane mu bintu bya karate kuko ntabwo ugenda ushobora no gukubita umuntu
ukabona ushaka kunsagarira kera nta najya muri ibi ngibi byo kuvura abantu byo kuza muri social je ntago najyaga ndwara n'umuntu waraza gukuje kose ndagukora akantu gato bita umutego karyama ntagusiga wiryamye nkikomereza ariko sara ngo dakena nabonye ikintu yigira gutya mbona akaburiya biriya bwo gutukira ngo dakena nabonye ikintu yongwe yigira mbona nawe ntago yoroshye biriya nakubwiye ngo uzana proof ukatwereka wabyigiye umwarimu wawe yarinde twereke amafoto nimwe yabyigiye ku muhanda twereke ifoto mu muhanda se bahigira ku muhanda nyine nibyo yabonye muri filime yabonye barambo babikora na barabikora yabonye barambo babikora na barabyigana umuntu rero wiganye ibintu ntabwo abahonye na sarongo wabikoze do lisi ifoto nambaye kimuntu nayibonye kabisa turi mu myiyereko bayibona yego iyo ni ifoto iyi ni iyindi harimo abazungu nanjye narindimo hano twari turi gukina mu mikandara yari ifite jone icyo gihe muri 2005 urumva 2006 urumva izi foto ndaza kuziguha mu bintu zireba noneho tujye tuvuga ibintu tunabyerekana tubwire tuti koko wa muntu wo koye yarabyize arabizi cyangwa nibyo ku muhanda twe ntabwo nibyo ku muhanda ari n'amashuri ndakantu kantekeje se ngaru baby ngo kereka yavuze ngo kurwana biri professional ngako kurwana bisanzwe ngo ngende nakuruma nkagutera ni wowe aha aho ngaho kuwiye se barita rigafatana ngo yanuma umuntu akamutera ni wowe ebono bano barimo bacu batwigisha ntabwo umwarimu nkuna mukoze so afite dane ebyiri icyo gihe yarafite dane ebyiri ngo Samuel Sensei Samuel uyu ni umudage yaravuye mu budage aje kureba imyire ko bagiye kuduha imikandara twari tugiye kuva kuri jone yewe nasimbutse jone fata ubururu uwo munsi turi kuri stade mfite amafoto yawe ndaza kuyabushaka nayabuzeho nayafotoye ndayakwereka mfata ubururu mva ku bururu njya ku icyo bita maruni mva kuri maruni njya ku mukara urumva imikandara uko nikurikirana uba ufite umweru ubu nawe ugarugendana ukava ku mweru ukajya kuri jone yego ukava kuri jone ukajya kuri orange ukava kuri jone kuri orange ukajya kuri gray kuri green urumva ukava kuri green ukajya kuri blue niho ngezaho ntaho urajya kuri blue ukava ukajya he kuri maroon ukava kuri maroon ukajya he ukajya ku mukara ubutoshya abantu bakabaye runyiniraho jyewe nta domaine ntanyuzemo twagiye gukina amarushanwa muri yenere hariya mu mwaka w'ibihumbi bibiri n'umunani 2009 ikipe yacu ya mamaru abantu bayizi mamaru bazaduhe like na comment hariya kiniraga hariya ku icukiro muri eto umuntu akoreye twakoreraga ahantu ku isima urumva uburyo ikintu cyose twakoraga iki ikipe ya mbere yatwaraga muri kata twatwaraga imidari ya mbere no muri komba urumva kuvuga ngo rero iyo buzanye ibintu ukabona nk'umuntu uje akavuga ibi ngibi imana ntibivuze sinze kukugira ubwoba cyangwa no kwikanga nk'uko mbajya nkwereke ko ibyo uvuga twebwe dufite amashuri yabyo twabigiye mu mashuri rwabo byigiye ku muhanda umukuru ninde ubwo mwarimu wawe ninde ntiwabyize aho wakopiye ku muhanda akareba filime anako akareba za filime mu bibanda ntaho uhuriye n'uwagiye mu ishuri unabizi yego ntabwo rero ngewe nakwirwa mfata yongwe ngwane nawe ni umubyeyi icyo ni cyambere cyakabiri ntabwo karate twigisha kurwana karate twigisha guca bugufi kubera ko ntabwo urwana n'urusha imbaraga yego twabyize tudakeneye kujya ngo tujye kurwana umuntu ugiye mu gisirikare uvuga ngo uzavayo urasa abantu kikwigisha discipline ukavayo imbunda ukayishyira hasi ukavuga uti ibyo nari ndimo naribeshyaga urumva ibyo nari ndimo nakora iki naribeshyaga none nize karate nzi kurwana ndarwana n'uwo ndusha imbaraga kubera iki karate ankora Arubere ntabwo ushobora kuntera igipfunsi ngo kimfate Arubere ntabwo ushobora kuntera umugeri ngo mfate ntawuzi utera ikigeri kandi umugeri wawe wowe wowe urawutera hano kuguru ugenda kugutera mu gahanga urumva se ko umutera mu gahanga ukagufata wabaho ntibishoboka niyo mpamvu ntawe ugutera ahubwo ndagufata nkagushyira hasi cyangwa nagukanda izuru nk'uko nakubwiye ugahumekera inyuma mukabona ukajya wumva ngo pyo urumva ntuzabikore yonga ibyo bintu rero ntabwo nabikora nta nubwo nabikora umuntu wabyaye ntabwo nabikora umubyeyi nabikora nk'ikirara cya kindi cya nyatatsi nacyo cyabyize nicyo twajya mu mitsi wenda za magi ariko nanjye abona nubwo nize bo gakarata ariko njye nitonda ntabwo bajya kwirirwa nkubita ngeze ku bururu ubururu bwawe rero uze kubunyereka hano uze twiyereke adufate amashusho hano uhaguruke
Bivugwa yuko bageze mu rugo uriya musore ngo yaciye umuryango w'umukobwa wabo. Kucyaba giti niki cyabaho ku buryo ushobora guca umuryango wakubyariye umwana cyangwa se umugore iwanyu. Ngo kucyaba giti niki cyabaho kugira ngo uce umuryango wakubyariye umugore iwanyu. Uce. Ate simba ashaka ko muzagaruka. Niko wamubwiye. Niko yashakaga ko bigenda. Ko byumvana mu makuru ni kaduha. Niko bavuze ntabivuze nabo ariko ntabwo ibyo bintu byaba ari byo nta rukundo ruriho uburyo urukundo nibwo rwa mbere bifite urukundo inkwaniza nyuma yego inkwaniza nyuma ijya gushimisha ababyeyi ariko ibintu by'urukundo mwaramaze kubikemura mwebwe yego urukundo niba ruhari inkwano ukambwira uti inkwano ngiyi ndayizanye ushobora kuganira inkwano yendi ishye kuri konti uzagenda uyongera kuko ntago dufite inzara yo gufatiya umwana uko inkwano bihayi wabo umukobwa ntago ariyo nabo bajya gushyira mu kabati cyangwa bajye kwiryamo ibishyimbo barayifata bakongera ku bundi bushobozi buke bafite bagategura dote yego bagategura ubukwe bwa mbere bubanza bwo gusaba no gukwa bakaguramo imyenda bagateka amafaranga yose n'undi arashira bakongeraho kuba batwerereye barangiza
bakayateguza bya bindi uvuga ngo abo ngabo barabaze basanganyira ngo bitavamo baravuga ati ariko kuki baje mu mibare nk'iyi bari gukora ibishoboka ariko bakareka abana bakibana ni baje kubana ahubwo kubera ibyari byabaye imbere y'ubuka byose biduruvanya bamanya amezi atandatu gusa ahita abaho gutandukana gutandukana kubera iyo mpamvu se ni impamvu nyinshi bavuga umukobwa se wegeze aho ngaho nawe yisubiraho aya umwarakibereye iwa ngo nako ntago kashingaga cyangwa gasore nako ntago gashinga aya karashinga kandi n'ibyo byatandukanye kikaje kumureka ngo harundi muntu nyamakuru ngo wajya gumurira umugore usumba se cyabindi nyine babwiraga urukundo ntago rwari ruhari rwuzuye si umugore w'abandi umuciye inyuma uragiye nari ngiye no kuvuga ahubwo yagize amahirwe utaratanga inkwano ubukwe bwari bwararangiye bwose n'inkwano barayibaye byose byose baje kuyemera ya miliyoni baje kuyemera ntacyo barungutseho ariko umukobwa wabo bagiye kurya n'abandi bakamurya nawe azi ko afite ababyeyi baranariye n'ibintu by'abandi ahubwo bazabisubiza umukobwa se niwe wagasubije umukobwa wawe w'umukobwa basubiza inkwano basubiza inkwano uriya musore niko byanze wowe kubera kuriya muntu yamuciye inyuma uriya mukobwa wawe azi neza ko umuhungu yavunitse mu bushobozi bwe bucya yari afite akabyitangira kuko nta kintu gitandukanye abantu nk'ubusambanyi ukabufatirwamo niba rero umukobwa yaragiye akajya gutambikira agafata inzira ebyiri agatandaraza agatanyuka ntabwo wabyakunda ntabwo byakunda ahubwo iwabo w'uwo mukobwa nyaboneka mwabyaye igihomora ubwo ngubwo nimusubize inkwano ntabwo mwazi iyo usubiza agiye ntabwo mwazi iryo ntabwo byakunda hari ibyo umusore akeka se atarabafashe hari ibyo akeka yaba ari ugukeka ariko afite ibimenyetso bihagije cyakaza kwa saa ngo noneho nkamurebera neza nkasanga ari byo namukubita n'inkoni noneho mwabuze ngo n'inkoni yanjye namuvutura uriya mukobwa azavuga ngo ni umwari nabanza nkamuhanisha inkoni ya kibyeyi narangiza nkaterura nkajya iwabo w'umukobwa nkajya kwicarana nawe uyu mukobwa yabuze iki namuhaye ubuhe burere kuko nciye inyuma kandi mwaramaze kurya ibyanjye ya miliyoni se mwagira ngo nabahaye nari nayitoraguye ese ugira ni miliyoni yonyine nakoresheje ese miliyoni uyitanga kugira ngo umukobwa atazaguca inyuma uyitanga kugira ngo agaciro uba wahaye ababyeyi we nawe agaciro se ko yakantesheje akajya kubabaza imbere hanjye oya ni imbere hewe ni imbere ye ariko nanjye hanjye heza heza hazaza ese sinyeze ko azabyarira abantu ntabwo ari imbere ye ahahe imbere ye wenyine akiri wenyine akiri umusiribateri yego niho wabaza imbere ye ariko wabaje aheneye ahanjye se burya ni uko biba bimeze ndababaye ndababaye wego umunyamakuru wawe yakoraga igihe kinyamakuru Intemburo TV yitwa Vitari Vitari umuntu ukuze nk'uko icyo gisirani n'inyatsi uwo muhumu wakuje n'ubwongeye gusubiraho ugushaka amezi atandatu agahita amezi atandatu ugatandukana n'umuntu ufite igisirani icyo gisirani rero kizagukurikira nushaka n'undi ushobora kugenda uzaze nkihanagure tugisubize ibyo bituruka imbere neza ushaka undi muntu aramaze nanjye ndi umukirisitu ariko kuba kirisitu mwe by'umuntu kangisha umukirisitu ntabwo kuba abakirisitu cyangwa azagenda pasiteri amusengere ntabwo bazasenga ngo bikunde cyangwa kuvurwa ntabwo byakunda ntabwo wari urwaye umwijima ngo bawusengere ukire gusa utabanye kubona imiti ntabwo wari urwaye sida ngo bayigabanye uko utabanje kujya kwa muganga baguhe ibinini byo kuyigabanya n'inshinge ntabwo waba warwaye za kanseri ngo ureke kujya kwa muganga barabisengera ugomba kubanza ukaza kwa muganga ukajya mu rusengero twebwe turavura imana igakiza imana igakora iki igakiza ariko twiga nayo ijya kureba umuntu yafashe akondo itabwira byifashisha igatoba ibumba umuntu irangije ifata umwuka wayo imuhumekeramo aba umuntu kugeza itavuze ngo wa muntu ndategetse baho ariko ibindi byose by'ibirema yarabitegetse bibaho ariko ku muntu ni ikintu gikomeye niyo mpamvu umuntu yemerewe kudakinisha ubuzima akivuza mu buryo bwose bushoboka none se ko basenze kuki batandukanye n'umukobwa ko batamurinze uriya mukobwa ngo ajye gutanga imbere h'abandi cyangwa ajye kubabaza imbere h'umuhungu wabaze n'imbere ko batabisengeye ngo bikunde niba bitarakunze rero iyo nyatsi ikaza ikabyinjiramo ni ukuba kwakeneye ubuvuzi uriya musore tukamuhanaguraho izo nyatsi n'imyaka byose wondoka ariko abakobwa b'iki gihe bo byagenze bite mugiye kwigira injangwe z'inturo kubera iki si mwe mufite amafaranga se muri kwa dutwara mu mihana
simwe mufite amafaranga muri kuba dutwara kuki mujya kurya mu mihana iwanyu batetse bafite ibyo kurya by'uruzi ukajya kurya mu mihana ukajya kurya ifiriti yahandi kandi usizi iwanyu kuziko niki kimwagiye kumva mu bandi bagabo ufite umugabo ugiye kurongora gutanze akajyaho n'ibintu bingana gutya kandi wasanga umukobwa arashatse nti aracyaraho ngaho nawe amanuka aze mukuru icyo kintu amanuke sinshaka kuvuga amazina ye ariko namanuke mu Bugesera aze mukuru iwo cyo gicanje n'icyo cyuka kibi kimuveho nabona kuriya baratandukanye nago zongera gusubirana ya basubirana kubera ikizi yasubirana babi urukundo rwagarutse ariko niba rwaravuyeho urukundo uriya mukobwa uwo ngo wacaga inyuma akamurongora nagenda musanga yabigabo bibeshya gusa cyo kwica urugo rw'abantu Pastor Dr. Sam murakoze cyane rero nangiye kuvuga Pastor Dr. Bavuga Pastor nta kibazo oya mfite inkoni y'ubushumba nange mfite inkoni y'ubushumba mfite abo nshumbye kandi mu bo nshumba idini ryose ririmo ntabwo navuga Pastor harimo abasilamu harimo abarokore harimo abadipolomate ubushumbye imvange harimo abapagane harimo abakristo nta bapagane barimo bose ni abakozi b'imana bose ni abakozi b'imana wese uri umukozi w'iki nanjye ndi uwayo ariko yahabwo yampaye akazi ntabwo yampaye akazi kuko iyo maze gukora nkabona amafaranga yego ndaza nkayakoresha ibikorwa byanjye ntabwo nyakoresha ibikorwa bigo ese ujya utanga icya cumi cya cumi cyo mu rusengero muze mu rusengero ushobora kuvuga ngo uburyo uzajya utanga reka ngusabe ikintu bya cumi ndabitanga mu gihe amafaranga yawe niba ari miliyoni icumi si byo ujya ukuramo miliyoni imwe uyime kuko nanjye nzama yindi umuke uzajya ubyita kutanze cya cumi si byo aho ngaho nawe imana izaguha umugisha yego ubusambo ntabwo nikunda ntiyaguye nze mbe ntanze cya cumi yafashisha abababaye kukurusha hari abakecuru bababaye batagishobora gukora niba ari byo nta kibazo rwose nongeye kuburana n'ubu tumaze iminsi twubaka amazu y'abatishoboye hano hakurya wa imana ishima tumaze iminsi dukora ibikorwa by'urukundo tumaze iminsi dusura abantu bagize ibyago byo guhura na jenoside abiciwe ababo muri jenoside barokotse tubaba hafi muri iyi minsi y'iminsi ijana yego ibyo byose ni ibikorwa by'urukundo tugiye dukora tutarinze kubitegekwa n'idini ahubwo bitubamo tukaba muri byo kubera mufite umutima umutima rero wihuye nuko ufite ubushobozi biba byiza yego ariko hari abafite ubushobozi batabufite badafite umutima badahari rwose yego murakoze cyane rero reka dusoze ikiganiro hari abantu bajya bakenera nimero zanyu mushobora ku nimero zanjye wazishyiraho ni za zindi ufite inyunganizi cyangwa afite inama yanjira akavuga ati sara mwana kubonye cyangwa nkeneye inama wakwandika 0 7 8 cyangwa ushaka n'ubuvuzi 0 7 8 7 7 8 7 7 8 7 7 8 7 7 8 7 7 8 7 7 8 7 7 8 7 7 8 7 7 8 7 7 8 7 7 8 7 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
abari bakwikiye Baraka TV turabashimiye ibiganiro ntabwo ari guhangana ntawe impangana nta nonanga nta n'umuntu ukora akazi ke ngo nkatobye ariko giyewe ikintu nashaka nokuza n'izina ryanjye nabi urisiga isura nje iyo ngibyo stop tize kirewe byaturutse kuki Ezekiel sinja kuvuga ibyo Ezekiel bariya nabana kuri sarungu nabo ntabwo mfite umwanya wo kubavuga aho ni bafite umwanya wo kumvuga iyo mbavuze cyane umva ko bakomeye kandi nabo baragera umuntu ugikeneye gufata ugutwi kakuzamuka muzamura hasi yicaye ntabwo wafata umwanya kandi wo kuvuga ngo uyu nguyu gutyo urumva ariko akundi wa wundi umwana byukaga gukwiha gusiga amase ntagusiga amase wamutera umugera akagakwigira akagumya kwiyambira nk'uko bateye yego rero ntabwo abana giye mfata umwanya wo kubamaraho igihe aho turabakebura yego turabakebura uyu munsi umwe bazakebuka bagaruke mu murongo yego murakoze cyane murakoze Baraka TV yego okay.